Murakaza neza, murakaza neza muryango muhire. Murakaza neza. Chantal Hakiza TV, murakaza neza muri isanga. Hello, hello, hello. Happy Friday, everyone. Wagatanu mwiza nizere ko mwabyitse neza mumeze neza nanjye meze neza ndashima Imana nkuko bisanzwe ndi Chantal Hakiza ndi YouTuber ndi mama w'abana batatu ndi Marie maze imyaka 14 ndi Marie ndi YouTuber nkora ibintu nigisha ibyingo iby'umuryango muri rusange ibyo nkora kuri YouTube ubwo abari kunkurikira ahantu ariho hose mbabarira ntiwibagirwe kujya gukora subscribe kuri YouTube channel yanjye ni Chantal Hakiza TV genda ukore subscribe hariho ibiganiro byiza cyane byo uri buze kwinjoyinga hano nkunda gushyiraho ama platform asa atandukanye yandi nkunda gushyiraho ibiganiro bigufiya ariko kuri YouTube haba hari ikiganiro cyose ubwo rero nduwo nguwo hanyuma rero muri iki gitondo ngiye kubaha message ntagiye butinde cyane ariko nizeye ko biri gushobokera kugira ngo nkavaringe ibyo nashaka gukavaringa byose muri iyi video ariko TikTok mwazajya muduhereza muri ya mwazaduhaye intuzi iminota myinshira muzajya muduhereza nk'iminota 10 abo kuri TikTok ndabasabye okay noneho rero twagiye hari akantu ushaka kuvuga muri iki gitondo hariho umuntu afite atari umuntu cyangwa bangahe ni benshi ahubwo ugasanga umuntu akundanye umudamu ufite abana batatu cyangwa bane batanu akundanye n'umusore urabyumva akundanye nawe ariko umusore akaba atazi ko umudamu afite abana hanyuma nyuma yaho kwa kundi nyine uvuga ati ndifuza yuko wambera umugore ndifuza kuzaba mama w'abana banjye hanyuma reka twibwirane ese uri nde n'ibiki byose mbere yuko duplaninga guhura ibyo bikunda kuba ku ba diaspora n'abantu b'iwacu hanyuma rero baji batangira kwibwirana umudamu akabwira umuhungu akabwira ati mva rero ngiye mfite abana aba n'aba n'aba eba umuhungu agahita amubwira ati ibyo se ni ukuri ko mbona se wari agakumi hariya ku ifoto nakubonye nyine kuko baba bahuriye kuri social media akavuga ati wari agakumi nari nzi ko nta bana ufite arangije akamubwira ati rero umva nkubwire ni ukuri pe gahunda yanjye ntago ari ugushaka umumama ufite abana kuko ntabwo narera abana batari abanjye wumvishe part 2 iraje okay dukomeze iyi ni part 2 hanyuma akamubwira ati rwose mu mahitamo yanjye yo guhitamo umudamu nzashakana nawe ntago nshaka kuzashakana n'umudamu ufite abana batari abanjye umbabarire ubunyihanganiremo ntago bishobotse ugasanga umudamu yarakaye ngo ubu ngubu ngo antereye umwanya ngo uru rukundo ngo maze mw'iminsi ngo none ngo untere umwanya reka nkubwire madamu mwiza reka nkubwire ikintu uwo mwana w'umuhungu aragutabaye ariko uzi kugira ngo ubane n'umuntu uzabana nawe kubera ko agushaka ikintu kanaka akemera agafunga umwuka akabana nawe kubera ko agushaka ikintu kanaka agushakaho ibyangombwa agushakaho gusa ko agomba kugera muri Amerika my dear shima Imana kandi rero reka nanagire n'inama n'aba badamu niko mada wowe ufite abana bangahe ufite abana umwe babiri batatu bane batanu hanyuma uragenda kugera n'uwo musore nta mwana n'umwe yabyaye ubwo wumva muzagerana hehe ubwo ntago azakubera nk'umugabo kuretse n'umuzanira akakubera umukozi nk'uko nyine biri kuba muri kino gihe biteye n'agahinda n'ibintu biri kuba kuko abadamu baragenda bakabazana abana b'abahungu bakababera abakozi mu rugo
akaba yumva agomba kumubwira ati kora iki kora ikora iki ngiki reka nkubwire ikintu umugabo wese ni umugabo uko byagenda uko ariko kose mwubahe nk'umugabo nkuko Imana bidusaba kubaha abagabo bacu kumva ngo ni kubera ko muvanye muri Afrika umuzara hano mu bihugu byo hanze ugomba kumusuzugura ntagaruko nkuko bigomba kugenda niba utamushaka mureke ende ndashima abana b'abasore bari guhita babivamo akumva ntagagomba kubivamo kubera ko akeneye umugore akeneye umugore akeneye mama w'abana be kandi nawe madamu nawe ukiri umukobwa ntago ari gushaka umugabo ugize ufite abana nta muntu uri we wese yifuza gushaka umuntu ufite abana ntagarama memke urabikora kubera ko nyine wabuze amahitamo nyine uriya muntu wamukunze wabigenjeje gute ugasanga urabikoze ariko mu byukuri ntagariye amahitamo y'umuntu wari we wese buri wese yifuza gushakana n'umugore agahura n'umukobwa ukiri umukobwa bakabyara abana bari hamwe bagakora umuryango hamwe n'umukobwa nawe yifuza ko yarongorwa n'umusore bagakora umuryango hamwe akaba ari papa w'abana be bose nta muntu yifuza yuko buri mwana agomba kugira se buri mwana agomba kugira se cyangwa buri mwana agomba kugira nyina cyangwa nyina gutyo